Ni byiza cyane ko uhitamo kubana natwe. Imigani akadomo rawa ni umuyoboro unyuzwaho imigani nyarwanda. Tugushimiye inkunga yawe gukomeza kumva umugani ukawurangiza, ndetse no gukomeza kubana natwe no mu bindi biganiro tuzanyuzaho. Uyu munsi rero tugiye kubagezaho umugani witwa Impyisi n'ihene. Tudatinze reka dutangire. Mbacire umugani mbabambuze umugani, n'uzava ikamugani azasanga ubukombe bw'umugani buziritse ku muganda w'inzu. Isoryo iti ryo ry'isandi iti nararisanze. Bati mununi ko ufite umunwa muremure, iti inzoga y'ibwami isogongererwa kure. Igishwi cyanyagiriwe mu ntabire kiti uku si ukwihezura ni uguteba. Inkuba ikubita inyombya ku rukoma iti umugabo ni ugukinga. Umubeshyi w'ikinyoma ati umuyaga ni igaju. Nahuye n'imbaraga zizamuka ku karushengura icebe ryayivunnye. Ubusa bwaritse ku manga umuyaga urabwarura agaca karacuranga uruvu ruravugiriza nyiramusambi isabagira inanga. Inkangu yishe umuntu imbaraga ziramusonga inyange iramuhanura. Harabaye ntihakabe, harapfuye ntihagapfe, hapfuye imbwa n'imbeba, hasigaye inka n'ingoma. Kera amapfa yarateye, izuba riracana, ibyatsi n'ibiti biruma, biragwengera, ibitungwa bibura ibyo birya, ibintu biradogera, abantu bakajya guhahira aho imvura yagwaga. Hakabaho ihene ikitwa Ruhaya. Ibwira izindi hene zose iti nimuze tujye guhahira muri ririya shyamba rigwamo imvura. Turishe ubwatsi, amapfa nashira tuzagaruka. Ihene zose iti nuko, ejo tuzagenda. Ruhaya iti nyabuna murakomeza umugambi ejo muzizindure. Buracya ihene zose zirakorana, ziragenda. Ishyamba zirarimena. Bigejeje ni munsi imvura iragwa. Ihene zijya gushaka aho zugama. Zibona isenga ari rwo rutare impyisi yabagamo. Ariko ihene ntizibimenye. Ruhaya izijya imbere. Impyisi zibonye iti murakaza neza mboga zizanye. Ihene zose zirugama ariko zifite ubwoba. Impyisi ibonye Ruhaya yuza irayibaza iti ese Ruhaya urarya uduki? Ruhaya iti ndarya utwungucenge. Impyisi iti mpa numve se. Ruhaya iti henga ngutumirize bajye kukuzanira. Nuko Ruhaya ireba amashashi y'ihene iti nimuze mbatume. Ndashaka ko mujya kunzanira umuti wa merezayo. Ziragenda zirahera. Haca umwanya munini. Ruhaya ibwira impyisi turabizi, natumye abana b'ibizeze, henga nohereza izindi zigiye kukuzanira utwungucenge. Ikurebera ihene z'amariza, irazibwira iti nimugende mujye kunzanira umuti wa merezayo. Ziragenda nazo zirahera. Impyisi irategereza, ibwira Ruhaya itohereza izindi za zindi zatinze. Ariko ubwo Ruhaya yari izi ko impyisi ishaka kurya abana ndetse na ba nyina. Niko kuyibwira iti reka nohereze izindi zari zisigaye. Ubanza izagiye mbere imvura yazishe. Ibwira ihene z'amajigija iti nimuze mbatume. Ihene ziza zose. Irazibwira iti nimugende namwe muncire umuti wa merezayo. Ziragenda zigumayo. Ruhaya imara umwanya iti ewe ngiye kurora aho imvura igeze maze nzihamagare zize. Zatinze rwose. Impyisi iti genda uzihamagare, ariko nuzibura ndakurya nta kabuza. Ruhaya iragenda. Igenda yihamagaza ubusa, ibura icyayitaba. Yigira hirya irahamagara, irakomeza iragenda. Aho bigeze irashibura iriruka. Impyisi ibiranga mu nda, ihubuka mu isenga, ibona Ruhaya irashubera hakurya. Impyisi ishyira nzira, amaguru yabangira ingata, reka si ukwiruka iraca ibiti n'amabuye. Ruhaya iza gukebuka inyuma. Uko yakabikenze, ibona Ruhaya irabutabuta mu nyuma yazo. Ikuramo nayo, iriruka. Impyisi irayibwira iti ntunsigurandwa. Biriruka bimara imisozi. Iti genda shahu menzi rya none, ntuzongera kumpenda ubundi. Habe ku manywa nkurye, habe mu gitondo nkurye. Turi kumwe na burya ryari? Ruhaya nayo iti tyaza amenyo ngo uzarya Ruhaya. Impyisi iragenda ariko igenda ifite umujinya irakariye Ruhaya. Uko yibutse ibya Ruhaya igakubita agatoki ku kandi. Itinda mu isenga ryayo, igeze aho iti ngiye kureba Ruhaya. Iza mu gitondo cya kare. Igera ku ngo z'abantu agasusuruko kamaze gukwira, maze isanga Ruhaya iziritse ku misoto y'ikigega. Iravuga iti: "Sinjye wagushyikira. Mbega noneho Ruhaya, ko nkwifatiye, uranyuzwa n'iki? Urambeshya iki kandi urabigenza ute?" Ruhaya: "Turamaze, undya uko ushaka, nta mbabazi ngusaba." Impyisi itongera umende ubwenge nka mbere shahu we. Ruhaya iti: "Noneho wanshyikiriye, sinjya kure ngo nkubeshye, uranyica nta kabuza, ibyo ndabiruzi. Ariko rero wanyica wagira ute, ureke tubanze twivuge, niko abashaka kwicana bose babigenza." Impyisi iti: "Ibyo nabyo, ngaho ivuge, nturangiza nkwice." Ruhaya iti: "Nimara kwivuga se wowe nturi wivuga?" Impyisi iti: "Wakwivuga utakwivuga n'ubundi ndakurya, umenye ko ugiye gupfa, nkanswe njyewe ugiye kukwica." Maze Ruhaya irivuga: "Pfu pfu pfu, me me me." Impyisi iti: "Reka nanjye nivuge rero: hmm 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 hmm." Abahinzi barumva, baza biruka, basanga itararangiza no kwivuga, bayihata amahiri, bayiha imihoro, impyisi ipfa ityo. Si njye wahera, hahera umugani. Ndagushimiye ko ukomeje kubana natwe, nkubwira ngo wahisemo neza kubana natwe. Uyu mugani ndetse n'indi yose uyumva unyuze kuri channel cyangwa se umuyoboro witwa Imigani.rw, ukayigezwaho nanjye Bayizere Colette. Ndakwibutsa ko gukanda ku nzogera ukaduha subscribe, waba ukunze n'ikiganiro cyacu ukaduha like, waba ufite igitekerezo cyangwa se wifuza ko hari umugani twazakubwira mu kiganiro kizakurikira iki ngiki, ukabinyuza muri comment. Ibyo byose ni inkunga ikomeye uba uhaye Imigani.rw. Ndagushimiye.